Icara ahangaha, wicare utuze. Aha ni kwa Buduri Karimu, wicare wumve wishimye. Uzavuga azabona inzira ajye kwa se aho yaturutse. Bakunzaniye n'ubundi nari ngukeneye. Nta mwana ngira, nabonye umwana, mutangire mumwirukane, mumuteragane. Nyine ndakubaza, uyu niwe uzasimbura se? Niwe uzasimbura? Umwana, ndavuze ngo sinzongere kumubura hano n'undi munsi, urumva? Ahubwo wowe n'umuhungu wawe mwaboneza mugacaho. Umva boss. Mukandekera umwana. Umva, ubwo wari nta mpuhwe, none ukaba ugize impuhwe. Guma aha mukobwa, umwana wawe. Aguma aha nyine. Ujye kwa muganga. Murahamugumisha ku gahato. Guma aha, umuntu uzagukoraho. Guma aho ngaho. Uri kubyumva? Uzabwira soni baba bagutereganye, bigize abantu b'abahatari kubera ko ntari hano. Mugende mwumve n'imbere. Icara aha, mugende, mugende, mugende mwumve imbere. Tugendera, tuzaba tumenya ibyaha. Soni, wowe ugomba kwicara hano, ukajya ukanywa, ugatuza, urumva? Ugize ikintu cyose akubwira, ukaza ukambwira. Nuko baza nongera mwinjize. Mama site. Bite? Mva meza. Kirase ni cyane cyakuzaga kuza. Rwazamu rwacu rugira umunwa shaho. Iyi myenda. Urabona bute ko nsigaye ndi mabuja wo mu rugo rungana ari we gutya? Umva, aka gakanzu karaku. Umva kumaze gucya. Sha mama, ntabwo bizi, muri runo rugo ni njye muntu usigaye ugira ijambo. Eh? Ni njye usigaye ugira ijambo. Umupangu se tuwugezeho? Nkunguki, uravuga iki kuri uriya mugore ngiye kumwirukanisha? Ntabwo kiriya kigabo ni igihoni koko. Uwo mwanya se ubigezeho ako kanya? Aka kanya uriya mugore ari hafi kurusohokamo. Bimeze bite rero? Mbwira. Umva, nyine bimeze neza, ibintu byose nyine uriya mugabo nsigaye mbona ahasigaye ankunda, aba yanyitayeho. Ikigoryi gusa. Umva, umugore we aba ashaka kundwanya, ariko nta jambo akigira. Nawe se cya gihe uriho uri cy'icyana cye? Sha, umwana we nta ribi, aba ari aho nyine, nta kintu azi. Tansiyo, uzamenye icyo ukujyanye. Ego. Nta byo kuvuga ngo umwe ngo nta ribi, ngo undi ase ngo. Ntabwo unyizeye. Umva rero, uriya mugabo, nk'uko nakubwiye ujya kujyayo, nk'uko ubizi twakinye deal zose ukuntu twazikinnye, aba ariko uzabikora. Sinshaka kuzuma ngo wabigarukijemo hagati ngo wagize mwana wawe, ndakuzi ugira impuhwe. Si ndashaka kuzamukora akazisanga umva naho ari adakwiriye kuba ahari. Si mama, njyewe urabona ari njye wishimye kuba ndinze ngana gutya, ntazi ngo papa ngo iki ngiki, afite amazu angana gutya. Urayabona, urayabona. Nanjye. Aha hose do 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 do. Ni njye nawe agomba byishyura. Ikintu ugiye gukora rero, iriya nyamugore ye itagaragara n'uriya mwana w'igihurihuri, nubwo azi ubwenge, ugomba gukora uburyo ki bwose bushoboka akabanza akabanga urunuka, dore ko n'ubundi atari uwe, akabanga urunuka. Nibiremba uzabeshye ko kiriya gihugu cyagufashe ku ngufu. Mama, siko nari nzi ko uriya muhungu we nta kibazo nakurega, we n'umwana mwiza. Kubera ko ruriya rugabo rumaze kugukunda, nuvuga ko cyagufashe ku ngufu azabasohora. Ubundi ndashaka kabirukana cyane cyane. Okay, niba ugira impuhwe uriya muhungu, uzafata amazi uyimeneho, nurangiza wigaragure hasi ubeshyira kiriya kigore. Mva mama, afata ko iminsi mike ndaguhamagara nkubwira ati uyu n'umugore yarusohotsemo, tuzongera guhura yagiye. Ndashaka akarusohokamo, cyangwa se upime umugabo agiye kurya, ufate umucanga ushyire mu byo kurya. Mama, reka nkubwire, njye sinzabaho amahoro, nzakora uko nshoboye. Uriya mugore niwe plan ya mbere mfite. Bereka ko bakunze, ububahe. Urukundo nyine. Ububahe. Ndagerageza ko uriya mugore sinjya nshobora kumwiyororekaho. Oya, mwiyorobekeho, umufate mabuja, iki nyine agufate nk'agaturage, nibyo byiza. Umubwire mama, nubwo nyine nkunda yambwiye gutya na gutya, mbabarira, njye ntabwo mbirimo. Uzi ukuntu kiba kindeba? Gishobora kuzakuroga. Uzi ukuntu kiba kindeba? N'ubundi cyarangije kunyanga, n'ubundi do ubona no kunyicisha cyanayicisha. Noneho ni ukuvomera mu bivu. Umva uriya we Hangana nawe rero. umurozikazi koko. Hangana nawe ku mugaragaro. Nanjye nibyo ndimo, kuko none ubundi nabonye nta kwigarurira umutima we sinabishobora. Rero aho bigeze ubwo nyine ni uguhangana. Mwana, ugira urwango. Tukareba Nawe usohoka. ndakuzi. Umva mama, Uri uwase. nkubwire. Njye papa, uburakari mufitiye. Sora, sora, cya gikora igitore. Umva mama, ngaho bye mama, bye bye bye. Bye, wiyiteho mama. Hano bakora yuko ari akazi yo kureba mu kanya y'igihe. Ndetse nari. Nkubwire, nutanyitondera we nzakwica. Nta soni, ndavuga ukavuga ukanshingana ijosi. Nta soni, ugeze aho mvuga nawe ukavuga. Iminwa warasize, amaherena warambaye, amaso nuko waje, ntiwaje uri imbobo. Wasoje? Umva, ndagukubita kugeza ubwo n'inkuba zizavuga ziti nanjye ndazisimbuye. Wowe. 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 Wowe, reka Uzajya nkubwire. umenya ko usaje ubundi. Ariko ubundi wagiye witonda wa mbwakazi, nta soni. Wandaya we umukecuru, nta soni, atinyuka ngo turushyire umeze. Ndi indaya? Wowe uraje Utari kunsenyera indaya. urugo none ngo ndi Utari indaya. indaya. Umva, reka nkubwire. Umva mubwire wa mugore. Wowe nzakwica. Ariko uri mu biki? Uri mu biki? Uba uri mu biki? Ubonye nkora iki? Uyu kubita uramuzi? Wigeze ubona mukubita? Unone se uyarezwa n'iki? Uri mu biki? Mukubise iki ubonye? Nakubwiye ngo iki? Hari inkwano ureba afite? Uyu mwitondere. Yamereye kare. Nabi nabyumvise. Uyu mwitondere. Nshaka. Uyu ni wari usigaye ari ururabo rwanjye. Rahira. Yes. Ahubwo Umva we. Umva. Asigaye ari ururabo rwawe. Umva, ujye umureba umutinya nk'uko umuntu areba umuriro. Ahubwo igira mva mu maso. Mva imbere. Nabakubita na mwe. Mva imbere, mva imbere. Reka nkureke. Mbona urenga hariya. Kuko bamfunga. Mbona urenga hariya. Nagiye, ariko buretse ninjye nawe. Wamaze cecekere Uretse. wanjye. Ndaza kubafatira umwanzuro. Ndakwiyamye. Uretse. Nguyu umurebe wirebe. Uko gasa. Ntuzamukinishe uyu nguyu, urumva? Ntukajye. Uyu niwe mfite. Cecekere mwihorere, urumva? Ubu ngubu ni ukuvuga ngo uyu mugore ngiye gushaka ukuntu mugukiza ava aha ngaha. Njye nabikubwiye Wowe cyane, dusigarane. Urumva? Nabikubwiye. Urumva? Nakubwiye turiya Cecekere, mugore ihanagure, arambangamira, ceceka. ariko rero Mwihorere, reka bundi abagushakaho iki? Sindabizi kandi nabikubwiye kera, ubundi uno mugore uzamwirukana Ngomba ryari? kumukura hano uko byakagenda kose, urumva? Ubu ngubu sura nubwo atangiye kunkubita inshyi atabura icyuma. Mwihorere, none se simbibonye? Mwihorere. Ubwo nyine utegereje Ntaso kumwirukana. ndaza akijyagagura ngo ntabwo mukubise, ntabwo mukubise, kandi nabibonye. Ubwo nyine utegereje kumwirukana ari uko yanyishe. Mwihorere sha, mureke, mureke nze ndaza ndakwereka icyo ndi bukore. Mwihorere, tugende. Icyo naguhaye nicyo narifitiye. Bintu banjye. James, mva imbere, mva imbere, kuko ibi byose ni wowe wabinteye. Njyewe bite? Nakoze iki me? Eh? Mbere nakoze iki? James, mbabarira, kuko ibi byose ni wowe biri gukomoka. Mbere nakoze iki? James, iriya ndaya wazanye hano, uzi icyo ambereye hano? Agize ate? James, ndakubwiye. Aratinyutse ngo agize ate? Aratinyutse aragukubita aho ukozeho. James. Sindakubiswe. Ninde? Nakwe, ni sekretari Catherine. None se hari undi ndi kukubwira uzi wazanye hano? Iriya mbobo imisaya itabyimbye. Urareba amaboko atabyimbaganye, inzu burya nkubitaguriye hano. Uzi nta n'urutege nkifitiye. Catherine! Ntabwo yaba ari we. Tobora umbwire umuntu wabugukoze. Jenoside niyo ndaya Catherine. Urumva ngezeho kurwanira Catherine kurwanira nawe n'umugabo. Nande? Kugira ngo turwanire umugabo njye nawe. Afatanyije na? Ntabwo ndi kumva neza. Afatanyije na? Afatanyije n'umugabo wanjye. Bagira gute? Barankubita. Jamusi yarankubise. Nigurisha igishoro rusoma ko. Bari gushaka iki? Namuhaye uburenganzira bwose. None icyo nyituye ni ukunkubita. Akumana kuko ubu nzabigenze nte. Umuruho naruye kera, ubu nari nzi ko aribwo ngiye kuruhuka. Mereka nkwereke. Icyo ngiye gukora ntihagire unyitambika. Niba naravuye ku muhanda ukahankuka hanzana, tugiye kureba. Nanjye ngegera nagiriye impuhwe nkayizanamo hano. Itinyuke inkore ku mubyeyi wambyaye. Jamusi, babarira. Kumana umutungo wanjye napfushije ubusa ngo nkujyanye ku mugabo, none dore icyo banyituye. Icara. Nta muntu ukuvuga uriya mugore wiha kugukubita. Jya umenya ko ibi bintu biri aha byose ari ibyawe. Ubundi wamwirukanye, ubundi uzamwirukana rya wamwirukanye koko, uzubibona koko ko ibyo mubwira ari iby'ambangamiye. N'ikimenyimenyi ndanamwirukana, nanabikubwire. Yego, uyu munsi Yagukubise wumva urababaye. Zihorere. Ndamwirukana, ndamusohora hanze, agende yikoreye ziriya njabaza zijyane azisubize iwabo. Shana ukuri kumana mwirukanye kuko ngiye mana arambangamira, atuma numva nasubira mu buzima bwo kuba ku None ntabikora buri gihe. Buri gihe se bujya bwira atandutse. Uranyumvira? Ntusi kuki utabimbwira, wagombye kubimbwira bambibonye ku munota wa nyuma. Agomba kuva hano. Mba numva bagira ngo ni ugushaka kuwuteranya n'umugore wawe nyine nkabyorera nkanga kubikubwira. Oya jya umbwira rwose. Ntabwo ugiye nifuza ko azajya gukoraho. Urumva? Wowe uri umwamikazi. Urumva? Ntakajya gukoraho. Ugomba kumwirukana agasohoka n'injaba akazijyana iwabo. Bitarenze ejo cyangwa uyu munsi. Rwose. Yego. Cyane. Si wumva ubundi ko uri umugabo mwiza, uriya mugore rero atomboye nuko yigira ikigore. Ibaze. Wabonye hari ikibazo hano hafite? Reka ntacyo. Urusano yawe. Yaraje aranashaje ubana. Sige noneho abagore bashaje nk'abari none baranduranya, niyo mpamvu nge numva nta kimwe yumvamo pe. Bariyenza abantu bashaje, si ujye ubibona. Aratinyuka akakukubita. Nyine ibaza amora iki si impamvu zidafatika. Byarambabaje, agomba kuva hano. Wakoze nimba bikunda ukuntu Ngiki. Wowe uri kwifata ukakubita mama. Wowe uri kwifata ukakubita mama wanjye wowe. Wowe uri mu biki? Wowe uri mu biki? Ngeze mu biki? Wowe uri mu biki? Yaje guhangana na mama. Wowe uri mu biki? Yaje guhangana na mama. Ndabirukana. Ntushaka kumurutisha mama. Ndabirukana. Ndavuze ngo dusohoke aha ngaha. Ndabirukana. Njye wakuze. Uramusohora hano ni iwawe. Ni iwanjye. Ni iwawe. Noneho nijye wamuzanye nasohoka agende. Ntabwo mbishaka noneho. Guma hano. Ndebe ubuntu gukoraho. Icara utuze. Ujyane na nyoko ushaka. Mugende. Uravuze ngo ujyane na mama? Uraza umushaka iki? Waramuzanye se wamuzanye? Ndarusohoka maruka ari umurambo. Do! Niba uzi agaciro mama yaguhereje, Ntabwo wakamushujuguje nk'uko bwungana. Wowe uraza Umwana ubyaye wowe. kuntinyuka. Ariko James, mama yakubeshye, njye ntabwo nigeze. Hanyuma Njye ntabwo namukubise ahubwo. Hanyuma k'ikindi gihe atigeze abivuga. Okay, yaje arankubita, njye sinzi ukuntu, ntabwo nzi impamvu yaje ngo akubwire. Hanyuma ntabwo yicaye hariya, ntabwo ari mu gahinda kubera wowe. Nase kuba Uzi uburyo nakwinjije ahangaha? Nese njye Uzi uburyo nagukijije ibisambo? James, mbwira, ni irihe kosa nakoreye mama wawe? Rimbwire. Ukifata ukabangura urushyi ukarukubita mama wowe. Inde- Mama wawe yamwanduranije-ho. Ese urabizi ko uzabyara wowe? Urambeshya. Nasanze ari kumukubita. Urumva natinyuka Nta soni. umuntu ungana kuriya? Mwafatanyije nyine mukubita mama. Mbabarira, Nanjye se? mbwire, Wabonye amaraso Nanjye. mashya. Nanjye Eh. Nanjye ngewe nkubita mama Umenye ko wawe. yari umwana atuzi imyaka 18. Ndamwirukana mujyane. Ndahamagara James, hirya reka gufungisha. nkubwire. Urabona natinyuka Noneho, gukubita inde? umuntu ubyara? Urahitamo ibintu bibiri: asohoke Katerina agende, cyangwa uhamagare RIB. Uyu mwana ntashobora kuva hano. James, ntabwo natinyuka gukubita Ibyo byo turaza kubireba. umbyara. Ntashobora kuva hano. Ntabwo Ibyo turaza nabitinya. kubireba. Nta soni. Kwifata Wanyoye ibiki? imyaka yose Mama wawe mumaranye agira na mama. amahane. Urumva, mama wawe agira Hanyuma amahane. imyaka yose mumaranye kuki Uzajya utigeze ubanza ubikora? wicare umuhane. Urumva, none uraza gufata umwana. Ese wanyumvishe? Nanjye nicaye aho. Ntabwo nigeze nkubita mama wawe, ntabwo iryo kosa narikora. Ntabwo nigeze nkubita mama wawe. Hanyuma wagize gute ubwo utamukubise? Ntabwo namukubise, njye yaje aramfata nsohora mu nzu, Mwihorere. mbona atangiye kunkubita, ntabwo nigeze. Iyo niyo nyiturano utangiye kumpereza. James, urumva nabikora? Urumva nabikora? Ese ubundi murapanga iki? Mureke ajyane na mama we, basohoke bagende. Ndasohoka, ariko RIB nawe iraza kubikurikirana. Injyana he? Ibyawe nawe. Ijyana he? Ibyawe n'uyu mwana tuzi Aho imyaka. mama we niba gukurikirana uko ufata umwana akamukubita. Akamukubita. Atabyaye. Akamukubita. Hanyuma turareba nawe icyo wamukubise. Yizira. Aho ziri zirishushanya. Nkubwije ukuri. Mwihorere, rekana n'uyu nguyu, rekana nawe soni babwejagure basa bari iwanjye, ni imari yanjye, ntabwo barahazi. Ushobora gusohoka ukagenda. Reka umwana we, reka umwana. Ese ko mbona wabaye nk'intare? Reka umwana. Uramuzi se? Mwihorere. Uzi aho yavuye? Mureke. Uzi aho namukuye? Mureke. Nasohoka agende. Urumva urajya kuba mama wawe ushaje. Nasohoke niba ashaka, niba ushaka Ugiye kudusohoka muri turarusohokanamo agende. Jyayo, ntuva, agomba kuguma hano. Urarusohokamo, ntabwo James, urusohokamo? ntabwo nigeze nkubita mama wawe. Ndi kukubaza, ndi kukubaza, urarusohokamo, Hari nturusohokamo? imbabazi umusaba, aha ni iwanjye. Ahubwo nagomeza kuvuga byinshi, ararusohokamo cyangwa mpamagare RIB. Wayihamagaye se? Yihamagare, yihamagare noneho. Nta nubwo mvanga hari bitaje, yihamagare se dusohore, yihamagare. Ujye kutuzana amaha, ntabwo twabigusabye, niwe watuzanye. Noneho rero Ubu murahazi. uyu nguyu namusabye Iyo kazi. niyo nyiturano. Ararusohokamo. Iyo niyo nyiturano. Nyiturano wankoreye Ntabwo iki? naje Ntabwo hano wambonye nkuze se? guhangana nawe. Ntabwo wambonye nkuze? Nuko utangiye kumbwira. Nkubwira iki? Eh. Njye pfana iki nawe? Eh. Njye turaziranye wundi. Umusore shanga urenze warenza se ukuguru sha. Wowe ntabwo- Komeza we. We ntabwo uri. Komeza sha. We ntabwo uri papa. Ubundi ubu kuva naragukiza nkakugabura imyaka yose sha, ni nkaho ndi so. Ingahe wangaburiye? Ni nkaho ndi so Ingahe sha. Na wangaburiye? nyoko none murahaze, uyu ntava. James, ntabwo naje kubaterana. Ntabwo ava hano. Nta nubwo naje guhangana nawe, sibyo? Ugenza ibintu gakeya. Mwimutwara umwihohoraho, nagomeza kumvugisha byinshi mfite icyo ndi bumuhimishe. Mwihorere kandi utuze. Uzi ikintu kiraza gukurikira? Ni iki? Ni iki? Nihadapfa usohoka, harapfa usohorwa. Shabona inzira agenda. James, wambabarira. Njye ntabwo uzahangana nanjye iwanjye. Basha wowe uramusaba imbabazi z'iki? Rekana nawe, nyina arashaje, nta n'ikintu yazambwira. Ndashaka kumwirukana hano, sibyo? Ntagire umuntu uza kuvugaho ubusa. Nibyo nyine, ako nyine ntabwo James yabigenderamo ngo uvuge ngo nawe arajyana na nyina. Jya muzi se uramukunda? Ntabwo mukunda. Rekana Gusa nawe, mwirukane, mwirukane n'ubuca bari bazanye, bagende bajye hanze. Sinzongeye kugira umuntu mbona hano mu nzu n'agasuzuguro kabo. Kiriya cyana cyaje ejo bundi kirankangisha RIB, nta n'isoni gifite. Ke uburenganzira ni ubwawe, uzakora icyo ushaka nyine. Wowe guma mu nzu, ntihagire n'ugukoza n'uburwayi. Muri kunyumva? Akengeye icyo nshaka ni ukuriya mama agenda nyine. Niwe nirukana mbere, ndamukorera inkono ishyushye ayisohora ayijyane iwabo. Katerine! Katerine! Waza nkakubwira. Kutinjira. Yinjira mu cyumba cyawe se. Ariko nawe urikompurika, none se ndagutwara iki? Injira wana. Injira ndagutegereje. Se wari wagize ubwoba bw'iki? Karibu ngwino nta kibazo. Urisanga. Ntukajye ugira isoni hano ujye uhafata nk'iwawe. Sibyo? Ikibazo ufite ni iki? Ufite ikibazo cy'iki? Tuko umuntu usa n'ukonje. Masi ngawe geka urwo rugize tu. Mpereze n'amazi ndumva naniwe. Igihe nagira hano nacitse intege. Uze tuganire ngwire. Funge. Mwegeka.